Kanichi ndetse na Byamungu, aba bombi bageze ku mbuga y'urugamba mu Minembwe, bagiye gutanga umusanzu ukomeye cyane kugira ngo akomeze kwavasa mu ntambara akomeje kurwana hagati ya M23 ndetse na FARDC. Muri Fizi naho ibintu birakaze cyane. Kugeza ubu turi kuvugana ntabwo byoroshye. Muri rusange imbunda nyinshi zikomeje kujyanwa muri uru rugamba, birakomeye. Nitwa Jabu Marashemba, ikaze muri aya makuru. Ndi kumwe na Nikora. Nikora, umeze neza? Yego, meze neza rwose. Aba bagabo ari Kaniki ndetse na Byamungu bageze ku mbuga y'urugamba mu Minembwe. Aba bombi mu by'ukuri bajyanye musada, bajyanye gufasha iki kuri iyi ntambara ikomeje kuba yafata intera muri rusange? Urakoze cyane. Freddy Kaniki akaba, Dr Freddy Kaniki akaba ari umuyobozi wungirije wa AFC M23, akongera akaba perezida wa MRDP Twirwaneho, hakongera hakajyaho na General de Brigade Byamungu. Uyu nguyu nawe akaba yazamutse, yageze mu misozi miremire ya Minembwe. Abo bose turaje tubagarukeho, tubabwire ikibajyanye hariya mu misozi miremire ya Minembwe. Si ibyo gusa, turaza kuvuga ingabo z'Abarundi ziri ahantu bita mu Gipupu, zifungiye ahantu bita mu Gipupu, zirimo zigenda zizenguruka. Zaboswe, zabuze zabuze ukuntu zitambuka ngo zabuze zivemo. inzira yo gutambuka ngo basubire hehe? Iwabo mu Gipupu. Turavuga no muri Uvira ntibimeze neza. Uvira hari imirwano ikomeye cyane mu duce twinshi dutandukanye. Turaje tubabwire ukuntu hariya muri Uvira byifashe kugeza ubu ngubu. Reka twanzike Na tubabwire Mitamba uko. Turaza tubabwire drone zirimo zirasa muri Fizi, ni ibindi bindi. Reka twanzike tubabwire umugabo bita General Byamungu ndetse na Dr Freddy Kaniki. Kugeza ubu ngubu bakaba bahingutse mu misozi miremire ya Minembwe. Aba bagabo hariya mu misozi miremire ya Minembwe bari bategerejwe nyuma y'uko M23 ndetse na Twirwaneho bamaze kwigarurira iyi misozi miremire ya Minembwe ndetse n'imigufi. Bamaze kuyigarurira nibwo aba bagabo bashakishije uburyo bagomba kuva mu duce tuyobowe na M23, by'umwihariko aho tuvuga ni muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyepfo, hano muri za Bukavu. Ariko hafi ya bombi, ari Freddy, ari Dr Freddy Kaniki ndetse ari na Byamungu, bombi bari batuye hariya muri Goma. Ariko bazamutse bagiye guhumuriza abaturage bo mu misozi miremire ya Minembwe. Bageze mu Minembwe mu yandi masaha, gusa ntitwarangije kumenya, ntabwo twabashe kumenya inzira bashobora kuba baraciyemo bajyayo. Bajyayo. Bashobora kuba baraciye hariya muri Bukavu, bagahita bazamuka direct bagaca Kaziba, bakaza guheguka za Rurambo, ndetse bagakomeza berekeza muri turiya duce tw'imisozi miremire ya Minembwe. Kuki bagiye guhumuriza abaturage? Bagiye guhumuriza abaturage kubera ko abaturage bari bamaze iminsi myinshi, imyaka irenga 9 bari mu ntambara. Bari bamaze iminsi 9, imyaka 9 bari mu ntambara hariya mu misozi miremire ya Minembwe. Basabwaga kugira ngo haboneke bamwe mu bayobozi ba AFC M23 babahumuriza, bababwire imikorere ya AFC M23 ndetse na Twirwaneho, dore ko bari bataranayisobanukirwa. Nta nubwo bayizeraga. Nta nubwo bayizeraga, nta nubwo bayizi, nta nubwo bari bayizi. Banibwiraga ko AFC cyangwa se M23 ishobora kuba itabatabara, ariko kugeza Ngo ubu ni ngubu inyeshyamba. Ni inyeshyamba. Ariko kugeza ubu ngubu barangije kugera muri kariya gace, bagiye gusobanurira abaturage icyo bita AFC M23, objectif yabo ni iyihe. Umuturage bimufasha iki iyo amaze gusobanukirwa? Umuturage icyo bimufasha ni uko umuturage abasha kumenya umurongo nyawo ishyaka ryabo cyangwa icyama cyangwa parti politique bagomba kugenderaho. Nk'uko tubona uduce twinshi M23 igenda yigarurira, tubona hari abayobozi bamwe baza guha abaturage umurongo bagomba kugira gute? Kugenderaho. Bagomba kugenderaho. Si n'icyo gusa bagiye kubafasha, bagiye no kumva ibibazo abaturage bo mu misozi miremire bagize gute? Bafite. Bafite. Urabona ko mu minsi yashize nta ma connexion bari bafite, ariko uriya mugabo Byamungu akimara kugerayo bahise batangira kugira gute? Bahise batangira kureba uburyo bakora iki, bakora iminara y'amatelefone, amatelefone akongera agatangira kugira gute? Gukora. Ni ukuvuga ngo bariya ni abaturage babo batuye hariya mu misozi miremire ya Minembwe. Ari Kaniki baramureba, ari na General Byamungu baramureba, kugira ngo babashe kumva ibibazo bagize gute, ibibazo bafite. Nta yindi leta bafite, nta yindi guverinoma bafite. Guverinoma bafite ni AFC M23 Twirwaneho. Nta bindi bituma byabafasha gutegura urugamba mu bundi buryo mu gihe bari hariya, wenda bakaganiriza abaturage, n'ibyo bakanaba baba hafi, ariko bikanafasha. Kureba uburyo ki bakongera kwavasa mu ntambara, byo ntabwo byashoboka. Ibyo ngibyo nabyo byashoboka bashingiye ku byifuzo abaturage bababwira. Babwira ati: "Hano ndabona umwanzi nguyu hano, turabyuka tugakubitana n'umwanzi. Urabona niba umwanzi yagituruka muri turiya duce tw'Irurenge, nushaka tuvuga ko hano werekeza mu majyaruguru ya Minembwe, za Point Zéro barangije kuzigarura, za Mukoko, za Nyaruhinga hariya, ndetse za Mikenke, za Rwisankuku, turiya duce barangije kugira gute? Kutwigarurira. Nimba barangije kutwigarurira, ariko hari umwanzi ugituruka hehe? Ugituruka ahantu bita Irurenge. Niba uriya mwanzi agituruka mu burengerazuba bwa Minembwe, akaza ajya agatera mu duce tumwe turimo abaturage, akabasha kunyaga amatungo yabo akayajyana, icyo ni icyifuzo bashobora kubwira umugabo bita General Byamungu, dore ko ari we visi perezida wande? Byamungu. Byamungu niwe wungirije uwo bita Makenga. Niwe umwungirije. Buriya ni ukuvuga ngo ni nka Makenga wageze hariya muri Minembwe. Yego, birumvikana. Kubera hageze umwungirije, niwe babwira ibyifuzo byose bijyanye n'iki? Bose ni abantu N'igisirikare. bakomeye, reka Nike na Byamungu. Ari Kaniki, ari Byamungu, bose ni abantu bagize gute? Ni Bakomeye abantu cyane. bakomeye cyane. General Byamungu baramubwira ibibazo byose bafite bijyanye n'iki? Na gisirikare. Bamubwira bati: "Turashaka ko bwana General Byamungu wadufasha, dufashe turebe uburyo twabasha kubona umutekano. Turiya duce tw'Irurenge turacyarimo tugaragara nk'abamayimayi barimo bazamuka, bakanyaga inka ku Irumba, bakanyaga inka za Rutigita, bakanyaga inka za Masha, bakanyaga inka za Kabingo. Utwo duce twose turacyagaragaramo abamayimayi. Nimba tukirimo tugaragaramo abamayimayi, baratanga icyifuzo babwire uwo bita Byamungu ndetse n'uwo bita Dr Freddy Kaniki, barebe icyo bafasha bariya baturage bo mu misozi miremire ya Minembwe." Birumvikana cyane. Tunyarukira ngaha muri Fizi, naho ibintu bikomeje kuba byaba agatereranzamba. Aho bihagaze gute hariya muri Hariya muri Fizi naho bikomeje kuba ibindi bindi, bikomeje kuba ibindi bindi. Muri aya masaha turimo tubagezaho amakuru nuko drone zimaze kurasa mu duce twinshi turimo ingabo z'u Burundi, aho drone yarashe ahantu hari ikigo cy'igisirikare cy'u Burundi. Tubwira abantu ko M23 yahinduye umuvuno w'imirwano. Yego, iri gukora ite noneho? Isigaye ijya kurwana ahantu yarangije kunetarariza ibitero By'umwanzi, by'umwanzi, yarangije kubinetarariza, ikabica intege. Ikabica intege, ikoresheje icyo bita amadrone. Kandi ayo madrone amenshi ni amadrone y'ingabo za leta. Ingabo za leta zisigaye zishaka kuzamura amadrone ngo zibashe kugaba mu bice M23 irimo na Twirwaneho. M23 na Twirwaneho bakaba barangije kuyibona, bagahita bayinetarariza mu gihe yorashe mu birindiro bya M23, ikarasa mu birindiro by'ingabo bya FARDC, FDLR ndetse n'iki, n'Abazalendo. Ibi bitero bikaba bibaye mu kanya hariya muki, hariya muri Baraka. Abarundi kandi barongeye bagize gute? Barahatikiriye, hatikiriye Abarundi benshi. Barapfuye ku Benshi bwinshi. cyane, barapfuye ku bwinshi cyane. Abarundi barapfuye ku bwinshi, benshi, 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 benshi cyane, uburyo utashobora kubara umubare w'Abarundi baguye hariya muri iki gitondo, dore ko noneho muri aya nako muri iki gicamunsi, dore ko noneho hariya muri turiya duce nta n'imirwano myinshi yari yabayemo yo ku butaka, ariko noneho icyo bita drone. Ni ibitero bya drone byiganje. Byabamaze kabisa, byamaze Abarundi. Abarundi bahabutse, ingabo za FARDC zahabutse, FDLR zahabutse, barimo baragenda, iyo bagiye hose bakagenda bakwepa icyo bita amadrone. Ariko izo drone ntazo bafite ngo bazirwanishe? Nabo barazifite, ariko izabo bafite nizo M23 irimo kunetarariza, zikajya kugira gute? Zikarasa mu birindiro byabo. Ariko M23 ifite ikintu bita drone nayo. Ntabwo turumva yigamba ko yagabye ibitero na drone, ariko ifite amadrone. Uburyo drone bafashe mu Mikenge, bafashe drone 23, izo drone zose barazifite. Za FARDC. Za FARDC bafashe. Hanyuma Point Zéro ntiwazibara, wabonye amakarito yari ari aho ngaho barimo bapakiramwo amadrone. Banazifotorezaho, zaragaragaye nyinshi. Cyane, nyinshi cyane, bazifotorejeho. Rwitsankuku bafatiye amadrone menshi, ku musozi wa Baruta bafatiye amadrone menshi. M23 ifite abasore b'abasirikare babo n'inkumi bavuye muri training. Iyo training niyo kurashisha iki? Amadrone. Bafite abasore n'inkumi bize uburyo bwo kuyobya amadrone bakoresheje radar zabo. Radar zabo zibereka ko drone igihe ihagurutse, barangiza bagahita bayobya ya drone. Ku ikoranabuhanga. Ku ikoranabuhanga ryabo, kandi bibereye hariya muri turiya duce twa za Minembwe. Iyo drone ku buryo ishobora kubarasa bo ubwabo bakirasa? Cyane rwose, uri yo kurasa M23 bakabasha kugira gute? Bakabasha kwirasa. Ibyo bintu ngo birakora cyane. Birakora cyane, kandi biriya nibyo M23 irimo ikoresha kugira ngo ibashe kuneutraliza ziriya ngabo za FARDC, FDLR n'Abazalendo, dore ko hariya, tire attention, hariya muri Baraka, muri hari igihe umuntu abwira abantu ngo imirwano igeze muri Baraka, ngo nta mirwano ngo iragera muri Baraka, ngo imirwano ngo irimo irabera ngo hariya kwa Murima. Ukibaza ngo ese kwa Murima nimba ariho hari kuhabera urugamba rw'iki, urugamba rujyanye no kurwanira ku butaka, hanyuma muri Baraka imirwano, drone zikaba zirimo kurasa abantu hariya? Nabyo ni urugamba. Nabyo ni urugamba. Ubihakana ute kandi utabashije kugira gute, utabashije Oya, kumenya birumvikana urugamba cyane, urwo birumvikana ari cyane, birumvikana. Hariya muri Baraka urugamba rugize gute? Rurakomeje hariya. Birumvikana Drone cyane drone rwose. zirimo ziraharasa, zamaze abasirikari b'Abarundi, zamaze FDLR, zamaze Wazalendo hariya muri turiya duce twa za Baraka ndetse na Fizi. Hariya Fizi, uko wabonaga ingabo za M23, drone yari yazibangamiye hariya muri Masisi. Kugeza ubu ngubu noneho drone irimo irabangamira abasirikare ba leta hariya muri Baraka ndetse na hariya muri Fizi. Ni kubabangamira. Uburyo barimo batinya kugira gute, gusohoka ngo bajye hanze, uburyo barimo Mu mazu. Bari mu myobo, mu mazu. Mu myobo Mu bihishe. myobo, bacukuye indake, bari Kugira mu ngo myobo. batagaragara bakaraswa. Kugira ngo batajya kugaragara bakaraswa. Mu gihe bakomeza kwigaragara, bakomeza kwiyelenga hanze, mu Giswahili niko babyita ngo ni kujelenga, hariya drone zirashobora kugira gute, zirashobora kubarasa, zikabamara neza hariya. cyane. Urabona ngo abasirikare baho barangije kugira gute, barangije kuraswa benshi batandukanye. Nakubwiye uwo bita Jaconeusi wari uyoboye ingabo z'u Burundi, yarasiwe hariya muri turiya duce tw'iki, twa Baraka, ariko barangije kohereza abandi basirikare baje kugira gute, baje kumusimbura. Bohereje umugabo bita Ndikumana. Uyu mugabo Ndikumana ni umukoloneli, niwe wasimbuye koloneli Jaconeusi warasiwe hehe? Hariya muri turiya duce twa Baraka. Niwe uje kuyobora urugamba. Niwe uje kuyobora urugamba, ndetse ku murongo w'urugamba hageze n'umujenerali w'Umurundi bita Muzinga. Abo nibo bagiye kuyobora Abarundi muri uru rugamba. Rwose uyu mugabo yari asanzwe ayobora urugamba, uyu bita Generale Muzinga. Yari asanzwe ayoboye urugamba, ariko akaruyobora ari ahagana hehe? Akaruyobora ari mu Burundi. Atanga amabwiriza atari mu gihugu cya Kongo. Atanga amabwiriza atari mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ari mu None gihugu cy'u yahigereye neza ndani. Wenyine yarangije kugera hariya mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu mugabo bita Muzinga niwe kandi wari uyoboye ingabo z'u Burundi cyagihe zarimo zirwana hariya muri Sake. Biri n'ejo bundi. N'ejo bundi uyu mugabo niwe wari uyoboye iki, wari uyoboye ingabo z'u Burundi. Uyu mugabo bita Generale Muzinga, sinibuka nimba ari general de brigade cyangwa nimba ari general major cyangwa lieutenant general, ariko ni hagati y'ayo mapeta General yombi. biba bihagije. Biba bihagije. Uyu mugabo akaba yarangije kugera ku rugamba, ndetse n'uwo bita Ndikumana, Colonel Ndikumana, bakaba baje kugira ngo babashe kuyobora urugamba. Ariko bakigera hariya, drone nawe zatangiye kugira gute, kubahiga. Bageze hariya babura aho babakirira, amahoteli babakiriragamo, bavuga bati radari z'aba 23 zirashobora kuba zarangije kugira gute, kutubona, zirashobora kuba zarangije kudukapta, twakwinjira muri hoteli bakayiturasiramo. Imodoka yahabagejeje, bahita binjira mu ndake. Mu ndake? Yego. Bari kuyobora urugamba bari mu ndake? Bari mu ndake. Erega erega umuntu uyobora urugamba neza aruyoborera mu ndake. Amabwiriza nayo akayahabwa ari mu ndake byose. Cyane rwose. Umusirikare nyawe ayobora urugamba ari mu ndake, ntabwo uyobora urugamba wicaye ku gatope cyangwa se ngo ujye kuyobora urugamba wicaye muri hoteli. Oya, uyobora urugamba wicaye mu mwobo indani, indani mu mwobo niho abasirikare nyabo bajya bayoborera iki, bajya bayoborera urugamba. Bano basirikare b'Abarundi wari ukomojeho bakomeje kugotwa mu bice bitandukanye, usibye bari mu myobo n'abandi bagiye bapfa, noneho bagote mu bice bitandukanye, bagoswe, babuze ukuntu bahava, ibyo bihagaze bite ko ari benshi? Ni benshi cyane. Hari abasirikare b'Abarundi bagotoye ahantu bita mu Gipupu. Gipupu uba ni muri teritware ya Mwenga, aho ngaho niho bagize gute, niho bagotewe. Bagoswe umunsi M23 yigarurira Mikenge, noneho bagashaka kuva muri turiya duce twa za Gipupu, bajya kutuvamo, bakaza bajya gusatira ibice ngo barebe ko batambuka, bakareba uburyo batambuka bagataha basubira iwabo. Baza gusanga inzira zararangije gufunga, noneho baza bakagwa muri ambush ya M23. Aho batekerezaga ngo M23 natwe irwaneho batari, M23 natwe irwaneho yamaze kuhagera, yarahabafungiye. Irangiye kuhabafungira, ingabo z'u Burundi zibura uburyo ziva hariya muri turiya duce. Kandi kuva hariya muri turiya duce kw'ingabo z'iki, z'u Burundi, égale ko M23 yabihuye n'igihombo. Kubera iki? Kubera ko basabye M23, mwatwemerera tukabaha, mukaduha inzira. Tugatambuka. Gutambuka. Tugatambuka. M23 irababwira ati: "Niba mushaka gutambuka, nimushire izo ntwaro zanyu hasi, tubareke mutambuke mutahe." Muzidusigire. Icyo ni gishoboka. Muzidusigire. Nimurangiza kuzidusigira, tubahe inzira mutambuke, mugire gute, mutahe. Abasirikare nabo bakavuga ati: "Yewe, aba twahanganye na M23, duhangana na Twirwaneho. Niturangiza tudepoza imbunda, niturangiza kudepoza, ese tudepoje imbunda bakadufata, byagenda gute?" Bakadufata amateka. Ko n'ubwirinzi dufite ari uko tugifite izi mbunda zacu, mu gihe izi mbunda zacu twazirekura, ko badufata bakadufata amateka? None se wenda mu gihe cyose batahabwa iyo nzira, ubwo ni mu gihe banze gutanga za ntwaro ngo biromete, nako bahabwa inzira, byagenda bite mu gihe batatanga za ntwaro? Bafatwa amateka nk'uko bari kubivuga? Mu gihe batatanga za ntwaro, ibintu ni bibiri: barashobora kwiripotinga muri M23. Bakafatanya rwose. Bagafatanya rwose, nta kibazo kirimo, bakajya muri refresher course, bagakora ikosi, bakabakuramo mentalité za FARDC Ijyanye nabo. Bakabazana noneho bagatangira kwinjira ku murongo w'urugamba nabo bahangana. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, mu gihe bakanga kuzidepoza, M23 irabarasa. Bapfe neza bashire. Barapfa bashire, irabarasa rwose rwose, nta mikino irimo. Nicyo gishoboka. Nicyo gishoboka. Hanyuma ikindi cyabashobokera ni uko bava hariya muri Gipupu, bagahita bamanuka berekeza hehe? Berekeza muri Maniema. Bagatoroka. Bagatoroka, bakagenda muri Maniema, bakagenda, ariko ni kure cyane, nta hantu ushobora kugenda ibyumweru 2 n'amaguru kandi hari amashyamba. Ariko mu bijyanye n'intambara, akenshi iyo abantu barwana, ni byiza ko abasirikare batanga akayira umwanzi mu gihe atsinzwe yacamo ahunga. Ntabwo kino cyizere gere cy'uko yabaha inzira, noneho bakagenda bagahunga bakava muri ibyo bice, M23 ikaba yabaha inzira? Ndakeka M23 nta nzira yabaha. Bisa n'ibidashoboka. Kandi barayifunze. None se wabaye iyihe nzira? Ko mu kurwana se aba basirikare batanga akayira k'umwanzi agomba gucamo ahunga mu gihe yatsinzwe? Urabona bariya abasirikare, muri stratégie y'urugamba ubasigira inzira bahungiramo. Mu gihe barwanaga hariya muri Mikenge, nicyo gihe bahunze berekera muri turiya duce twa za Gipupu. M23 yari yabahaye inzira yabo bagomba guhungiramo, yari yabahaye ko banyura muri turiya duce twa za Rwitsankuku, bakaza kuzenguruka twa Rwitsankuku, barangiza kuzenguruka bakaza guhinguka neza neza hariya muri turiya duce tw'umusozi wa Baruta, bagahita bakomeza berekeza hariya Point Zéro no kwa Murima, bagahita bakomeza berekeza hariya muri Baraka ndetse na Fizi. Ariko bo ababo bahunze banyura muri ako gace, ariko abo bagenzi babo bo ruba bahunga berekeza hariya muri turiya duce twa za Gipupu. Urabona nimba barahunze berekeje muri turiya duce twa za Gipupu, ntabwo M23 yari kubabwira ati: "Mwayobye, murimo murahungira ahantu hadahungirwa, nta nzira muzabona." Barabaretse nyine bahungira muri utwo duce. M23 ihita ifunga iki? Umuhanda. Yahise ifunga umuhanda. Ikimara gufunga umuhanda, bariya baje kwiretruva basanga bagize gute? Bahungiye mu nzira Usanga itari. n'ubundi bagotewe hahandi bahungiye. Aho ngaho ni ubwa kabiri bahagotewe. Hari igihe kandi M23 yafashe turiya duce. Ariko ubwo si nk'isubiracyaha? Si nk'isubiracyaha, ni ukutamenya. Ntabwo bamenya, ntabwo bazi Ntabwo bari location. basobanukiwe neza Ntabwo icyo bazi bari location. Ntabwo bazi ngo umuntu urimo kurwana, ese ubundi iyo uri umusirikare uri kurwana, ikintu cya mbere umenya, ugomba kumenya ahantu ushobora kunyura uri guhunga, ukamenya ngo umwanzi ari muri aka gace, umwanzi nandusha imbaraga ndahungira muri aka gace. Ariko mu gihe utamenya agace umwanzi aherereyemo, byanga byakunda umwanzi aragukubita kandi akagufata mpiri, cyangwa se atagufata mpiri, umwanzi ugasanga yakugoteye ahantu udashobora. Aho rero jya numva ikibazo cyaba kiri ku bakomanda cyangwa se abayobora urugamba, kuko kenshi umuntu uyobora urugamba aba afite ikarita, aba afite ibyerekezo, akubwira ngo cana ucana hariya. Ubwo urumva ni wowe kibazo, kubera ko ntabwo aba yayoboye neza abasirikare be. Ndumva haba hari ikibazo. Ntabwo simvuga ngo ni abakomanda babo, ni abasirikare bose b'u Burundi. Abasirikare bose b'u Burundi bagiye kurwana hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagenda batazi location. Ubundi iyo ugiye kurwanira ahantu, kujya guhanganira ahantu, urabanza ukiga mapu yaho, mapu bakayigukubita neza, carte géographique bakayiguha, ukareba, ukamenya ngo hariya hari kariya gasozi, mu gihe hari kariya gasozi, ntambutse kariya gasozi ngahura n'umwanzi, ndashobora kugarukana muri kano gace kugira ngo mbashe kubona iki? Inzira. Birumvikana. Ariko mu gihe bariya abasirikare b'u Burundi bahaguruka, bagahabwa amabwiriza mu gitondo, bakababwira ati foreni, bakajya kuri foreni, hapure bava kuri foreni bakababwira ati: "Twerekeze muri Minembwe, muzajya murwana muri kumwe n'abasirikare ba FARDC bazi turiya duce." Kandi n'abasirikare ba FARDC bose, hafi ya bose, ntabwo bazi turiya duce. Nabo kandi ari iwabo. Ntibatuzi. Urambwira ngo umusirikare wavuye Kinshasa, cyangwa umusirikare wavuye Kalemi, cyangwa umusirikare wavuye Katanga, cyangwa umusirikare wavuye Hombo, cyangwa umusirikare wavuye mu tundi duce dutandukanye twa Kongo, cyangwa umusirikare wavuye hano muri za Masisi, uramubwira ngo naje kurwana muri Minembwe, adafite location, adafite localisation, adafite carte géographique, uravuga ko uriya muntu hariya yahize ryari? Yahamenye ryari? Ntabwo yigeze ahiga. Ntabwo yigeze ahiga, ntiyigeze amenya n'agace agiye guhungiramo. Niyo mpamvu buriya barimo barwana, baza kwisanga bagasanga M23 yarangije kubazingira ahantu, kubera ko M23 na Twirwaneho bo n'abana bavuka muri turiya duce. Akabazi agace kose. None wabwira umwana wakuriye muri Mibunda, uri mu Rwanda hariya muri kariya gace, iyo Mibunda niyo yegereye Gipupu, niho iwabo umwana yavukiye, niho yakuriye, niho yaragiriye inka, niho yarahahinze, nta kintu na kimwe atigeze ahakorera. Warangiza ukabwira k'uwo nguwo, ukamubwira ngo kano gace ntabwo akazi. Birumvikana cyane. Ntabwo byakunda reka, ntabwo byakunda. Birumvikana cyane rwose. Twikomereze ku yandi makuru menshi ari kuvugwa agezweho muri iyi ntambara muri rusange. Reka dukomeze noneho twerekera ahantu muri tuno duce. Baraka twayigarutsemo, twayivuze. Rugezi naho hari imirwano ikomeye cyane. Ingabo za M23 ziri muri turiya duce twa Rugezi, Abazarendo baje kuzitera baturutse ahantu bita bari bavuye mu duce twa Rurimba, muri turiya duce twa za Rurimba ni ngaho baturutse, ndetse n'abaturutse za Mirimba. Bariya baje kushatse kugaba ibitero kuri M23. M23 na Twirwaneho baza kubarasa, basubira inyuma, barabirukana. Si aho ngaho gusa, Remera twageze hariya muri iki, twarangije kugera hano muri Uvira. Hano muri Remera harimo harakomeza kubera imirwano ikomeye cyane, humvikanye amasasu aremereye cyane. Biri guturika. Biri guturika cyane hariya muri Uvira. Uvira byakomeye cyane. Ariko Uvira kuki bikomeza kuba gutya? Uvira byakomeye cyane. N'ubundi M23 iri hejuru ya Uvira, ariko abarimo barwana hano muri tuno duce, hano muri Remera ho hari n'ingabo za M23. Hano M23 Remera irimo irahangana n'ingabo za FARDC, FDLR ndetse n'Abazarendo, bashaka kugira ngo bamanuke, abari Remera kuri uriya musozi baze kumanuka, ndetse bahure n'abari hariya Rubarika, bazahure ndetse n'abavuye hariya kuri uriya musozi, iriya misozi ya za Mitamba, za Kirungwa, nibarangiza baze bahure hariya muri turiya duce twa Uvira. M23 yarangije kudesida, igiye gufata umwanzuro ukomeye cyane wo kugira ngo babashe kwinjira hariya muri turiya duce twa Uvira. Birumvikana cyane. Gahunda ubwo ni ugusubiramo bagafata Uvira, bakongera bakayifata. Cyane rwose, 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 nicyo bagiye gukora. Hariya muri Uvira hari imirwano ikomeye cyane, harimo imirwano ishamiranyije Wazarendo. Wazarendo ubwabo barimo barasubiranamo hariya muri Uvira, barangiza bakica abaturage. Usanze Wazarendo yasubiranyemo n'Abahibu, usanze Abazarendo ubwabo basubiranyemo, bakongera bakagira intambara ya M23 na Twirwaneho barimo barwaniramo. Hanyuma noneho umuturage utuye hariya muri Uvira akaba ari ubasha kugira gute? Kuhababarira. Akaba ari nayo mpamvu M23 irangije gutangaza ivuga ko directement tugiye kwihuta, tuze twinjira hariya muri kariya gace ka Uvira, turebe uburyo twatabara Biri mu bintu abaturage. byihutirwa kugira ngo Cyane cyane rwose. Mbaba ni mu bintu byihutirwa cyane. Birumvikana. Hanyuma noneho ahantu bita Mitamba, ubwo tuvuye muri Uvira turazamutse hariya muri iriya misozi, ariko naho ni muri teritwari ya Uvira. Mitamba naho hamaze kurundwa ingabo nyinshi cyane. Mitamba? Mitamba. Ingabo zande? Z'Abarundi. Zije kurwana? Zije kurwana, hageze ingabo z'Abarundi nyinshi cyane. Bazanye iyihe misiyo muri Mitamba? Misiyo yabazanye ni ukugira ngo bakubite ingabo za M23 ndetse na Twirwaneho, babashe kwigarura turiya duce. Kuki bashaka Mitamba cyane? Ni impamvu bashaka Mitamba nuko ifite point stratégique yo kugira ngo babashe kurinda Uvira. Mu gihe waba udafite Mitamba, Kirunga ndetse n'Agafinda na za Buhonde hariya waba utahafite, nta cyizere cyaba kirimo ko waba ufite Uvira. Niyo mpamvu. Niyo mpamvu rwose. Bizashoboka se? Birashoboka ko M23 ndetse na Twirwaneho, ntabwo bariya Abarundi bashobora kubatsinda, sibo nibo benshi cyane, ariko nta ntego bafite ihambaye yo kugira ngo babashe kwigarura turiya duce, n'ubwitange bwabo ni buke cyane. Ubwitange bwabo ni buke. Amahirwe menshi ni uko abana Abarundi baje nabo bashobora kuzatsindwa. Barashobora kuzatsindwa rwose. Bariya Abarundi bazatsindwa. Hariya muri Minembwe baratsindiwe ari benshi cyane, 9000 bari hariya muri turiya duce, bangana n'abana ba M23 na Twirwaneho batageze 2000. Ari 9000, ugakubitaho Wazarendo bari bageze nk'ibihumbi nka cumi na FARDC bo Ntiwabara. Ntiwabara, bari benshi cyane. Ni benshi. Ugakubitaho FDLR, abo ngabo nabo ntiwababara, ugakubitaho abacancu nabo ntiwababara. Abo bose barakubiswe bava hariya. Ndakeka hariya Mitambaho barimo barayitiranya. M23 kuyisanga muri kariya gace egare ko baba bashaka kugira gute? Kukurangiza. Birumvikana cyane. Hari ibindi byihutirwa twabagezaho? Ibindi byihutirwa ni uko hariya nyine, hariya muri Mitamba naho ibitero byatangiye kugira gute? Gututumba. Mu gitondo kare kare twababwiye ko hariya muri Gafinda naho hari iki? Harimo haka umuriro, barimo barwana hariya muri turiya duce. Ariko kugeza ubu ngubu uduce twinshi twa Kivu y'Amajyepfo harimo harabera imirwano ikomeye cyane. Ya mirwano twumvaga yari ifite umuvuduko uri ku rwego rwo hejuru cyane, ya mirwano Mu minsi itambutse, mu minsi itambutse bikase. Hariya muri za Masisi yarangije kwimukira hariya mu misozi miremire ya Minembwe, ari nabyo byatumye M23 ndetse na Twirwaneho bafata gahunda yo kugira ngo babashe kubohora Minembwe. Gusa kugeza ubu ngubu ingabo za M23 na Twirwaneho bari kwa Murima, ariko ntibarinjira muri santere neza. Ariko intego ni iyo kwinjiramo bagakomeza. Santere erega bayirimo neza, ni ahantu utagenda na 15 minutes, ni ahantu utagenda na 15 minutes. Bari neza ishyamba rya Bicumbi barangije kurivamo, bari aho ngaho hafi, ndetse n'ahantu bita Mukoko barangije kuhagera. Turiya duce twinshi M23 ndetse na Twirwaneho barangije kutwigarurira. Nibo bari kutugenzura mu magambo cyane make. Cyane rwose. Birumvikana cyane. Yego. Niko, reka dusoreze aha ngaha. Urakoze cyane. Nshimiye abantu babonye natwe muri aya makuru aho bari hirya no hino hatandukanye mu isi yose, kuko baradukurikira. Nshimiye na Nicolas twabanye muri aya makuru. Nitwa Jabo Marashimwe, mwese Imana ibarinde. Asante sana. Imboni TV, imboni ya rubanda.